hari igihe umuntu aba bize kugira ngo byonyine usure inshuti n'abavandimwe bikaba ikibazo. Cyane no wivuga nge nabaye bize akazi ibintu byinshi cyane mba ndi munono. Cyamena naye nkukumbuye. Warabyibushye warakuze na gushaho kubyumva. Ariko umuntu iyo akuze arahinduka. None se wowe wahoze ureshya gutyo? Nibyo kukumara yagenda ahubwo uvuga ngo narabyibushye ahubwo muremure nareshyaga. Mfite akantu. Ntabirenze, like ntabirenze. Nigeze guhura na wa musista twiganaga muremure w'inzobe mutaga nde kandi mwagendanaga oya iho oya irene twahuye ndi gusohoka ku kazi ndamusuza ndi kwihuta njya ku ishuri urumva nyine iyo utandukanye n'umuntu ufuga mugahura ufite imisatsi ibiki abo bona urahindutse kandi nta nibirenze umuntu yakuze arahinduka shane business nyine bikorera ahubwo niwe umukiri urangurira twidukorera abandi ariko ndashari no kwiga kumije kwiga oya narabihagaritse okay ariko nubona kanyo uzige ana business nage university igoye oya kwiga se bijya birangira ntabwo birangira ariko n'isi iratwigisha bihagije nkorera hari umushuti wanjye nkorera nyine afite company kiri gutangira urumva kubera ko nize marketing business kuno ibimeze urumva wowe uratangiye hari ubona abakobwa imisatsi ibintu byose byarahenze urumva wunguka ibihumbi bitanu nabyo ukabyishyura ibishingwe ubu se depense z'imisatsi none se uzakora ube nk'ingegera uzakora nturye se ugasanga nyine ya mafaranga umuntu akomeza yongera muri business kugira ngo ibe nini ugasanga nta rubyiruko rwapfa kuyabona bisaba ngo ukomeze uspending cyangwa bigusabe gufata inguzanyo urumva ukorere kuri pressure yo kwishyura inguzanyo naga ari ikintu cyoroshye gukora business ntago byoroshye na gato ntago bishoboka cyangwa ufite family kamena mu cyangwa inguzanyo cyangwa ufite bya bisaza byose tutabivuga bya bisaza ego ariko nyine ntago nanone wavuga ngo ugiye gutangira business ngo depending ku basaza byanze bikunze oya ni joke byari joke yeah I know I was joking gusa nyine wumve yuko ni gutangira business ni ikintu kinini ushobora kuvuga ngo ni gato ariko byonyine imbara gutakazaho kandi kindi ni ushobora ngo kumara ukwezi utuvuge utangutse 5000 maybe uragira wishyura inzu ubikirize depenses z'abakobwa ushuka uvuga ati business byarutanga gukorera abandi bisaba ngo ukomeze uspending cyangwa bigusabe gufata inguzanyo urumva pressure yo kwishyura inguzanyo naga ari ikintu cyoroshye gukora business ntago byoroshye na gato niyo mpamvu ya navuze ngo buriya kuba ukorera umuntu mbifata nk'umugisha ntago wabingora umva shama kuri yo kwishura umuntu yavuze ntago yabivamo urumva bakwira bugacya cyane mana yange ari umuntu werekaramo amagara uwamwitabye se ubwo wasanga ari uko kazi ni uko kazi n'ubundi ariko gisuke mu sina shift mfite yaza mbaza iki hello bamereye nabi bari kumbaza amadokima nari nzi ko natanze hano meze mutes sawa urakomeye nitwa Claude yego urashaka iki muri ahantu heza hano hantu muri gusangira ni hasi sibyo bihuriye none muri gusanga ibyo bihuriye nta nabihuriye nuko nanje kubasuhuza ariko nta kindi ok
Keza urakoze. Turi umukobwa burakukira nzeye kose. Umwana mu. Uwe singwe shaka gichima. Usawara na wasazi. Uwe rashe kumsuhuzi. Ese kutamu? Mba uretu uretu ndi bize na kushua kutamu. Giva jesu. Mba na ndashi. What? Enze bite. Mba he? Wanyoga natukika mbanyo save the date. Ari kargasi. Isso foi demais na gumuzi. Kuga kinzo be keza katerita na ganani mas. Save the date. Cheers, Tom. Wait. Isso imagina eles a mandou que me acudiram com o bjoro he. Quando co nem na eu eles abraçaram com nada sujo hoje. Bar bar os velhos kuga chegou bundi. Ungo tuza com o muri kendi. E aí kuga muri kendi não mandou a do correr. Isso é a mandou que me acuna goi. Chau, vem com ele. Tom é nem. Você está ali com? Da agenda, mas quando o dia não go, eu vou só copiar um da agenda, o que eu digo? Da agenda, não posso. Um bom atalho online, não é bem bom, não. Mas é necessário. Sendo o vídeo aqui fazia muito. Não vou te mostrar o trauma que eu sinto você. Enzo o teu. Tu viu o meu ganho? O santo do guarda disse. Ayuda! Vai buscar. Buscar ele. Munda, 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 munda. Me diz o que te sei. Yes. Mba. Haguruka muvuge inde nyine inde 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 uba haguruka ukitatsa cyobwishije yes ndi uzura menya nawe ivuze haguruka nakumunze namwe mufite shavuka inde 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 Patrika nagara uwo mujyanye nagara mujyanye akakubakira amazu akagushingira ama business de byose ndabiyo bewe ntago namutuje abakobwa mwese nuko muvuga abakobwa mwese nuko yera mwese ndamwanga ntago nari kuguca inyuma mwereke chat haguruka niwo keretse upfuye ahubwo